Igice cya kabiri. Ubukwe bw'i Kana. Ku munsi wa gatatu hacyurijwe ubukwe i Kana y'i Galilaya, kandi na nyina wa Yesu yari ahari. Yesu amutumirana n'abigishwa be ngo batahe ubwo bukwe. Nuko vino ishize, nyina wa Yesu aramubwira ati, "Nta vino bafite." Yesu aramubwira ati, "Mubyeyi, tubigendanyemo dute? Igihe cyanjye ntikiragera." Nyina abwira abahereza ati, "Icyo ababwira cyose mugikore." Hariho intango esheshatu zaremwe mu mabuye, zashyiriweho kwiyeza nk'uko umugenzo w'Abayuda wari uri. Intango yose irimo inshuro ebyiri cyangwa eshatu z'amazi. Yesu arababwira ati, "Mwuzuze intango amazi." Barazuzuza bageza ku ngara. Arababwira ati, "Nimudahe noneho mushyire umusangwa mukuru." Barayamushyira. Umusangwa mukuru asogongeye amazi ahindutse vino, ntiyamenya aho iturutse. Keretse ba bahereza badashya amazi, nibo bari babizi. Umusangwa mukuru ahamagara umukwe. Aramubwira ati, "Abandi bose babanza vino nziza, abantu bamara guhaga bakabona kuzana izitaryoshye, ariko weho washyinguye inziza aba ari zo uherutse." Icyo ni cyo kimenyetso cya mbere Yesu yakoreye i Kana y'i Galilaya. Yerekana icyubahiro cye, abigishwa be baramwizera. Hanyuma y'ibyo aramanuka ajya i Kaperinawumu, ari kumwe na nyina na bene se n'abigishwa be, ariko ntibamarayo iminsi myinshi. Yesu ahumanura urusengero. Pasika y'Abayuda yenda gusohora, Yesu agiye i Yerusalemu. Ageze mu rusengero asangamo abahatundira inka n'intama n'inuma, n'abandi bicaye bavunja ifeza. Abahekanya imigozi ayigira nk'ikiboko. Bose abirukana n'intama n'inka mu rusengero. Amena ifeza z'abaguraga inuma ati, "Nimukureho bino, mureke guhindura inzu ya data iguriro." Abigishwa be bibuka uko byanditswe ngo, "Ishyaka ry'inzu yawe rirandye." Abayuda baramubaza bati, "Ubwo ugize utyo watwereka kimenyetso ki?" Yesu arabasubiza ati, "Nimusenyure urusengero, nanjye nzarwubaka mu minsi itatu." Nuko Abayuda bati, "Uru rusengero ko rwubatswe mu myaka 46, nawe ngo uzarwubaka mu minsi itatu." Ariko urusengero yavugaga ni umubiri we. Nuko azuba abigishwa be bibuka ko yabivuze, bemera ibyanditswe na rya jambo Yesu yari yaravuze. Nuko ubwo yari i Yerusalemu mu minsi mikuru ya Pasika, abantu benshi babonye ibimenyetso akora bizera izina rye. Ariko Yesu ntiyabiringira kuko yari azi abantu bose. Ntiyagombaga kubwirwa iby'abantu kuko ubwo yari azi ibibarimo.